Igitego turagifite. Ubu Sitani aratuje. Urumva ubundi Sitani abaje gufana. Reka, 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 ntabwo yabibonye. Aze zivuye iki? Ubundi se habaye iki? Ninde ubikoze? Gahunda. Ninde uyikoze hariya? Mwiterekemo iriya. Iki ni igitego cya mbere. Wowe uri umwanzi wa Kimondo, nakumvisha. Ahubwo wowe uve muri iyi fanizi. Imono ndayifana, ubimenye, ntabwo ari penalty. Ntabwo nyibonye. Iyi dobo bamuteye mu biganza gutya. Iriya ni fair play se bari kumutera mu ntuza? Buriya wacu ariko nawe akoze Amushota amakosa. mu biganza. Aba yakubise umupira kandi n'igipfunsi. Bajya imbere, ntabwo yayitsinda. Aya bajya imbere hano, iki cyagezemo se ntukireba? Ntabwo iriya ntabwo bari kuyifata. Aho ubonye ahantu ifashe nawe ari kuyitsinda, ukomere. Kandi dore bakunze gukora penaliti wajya hasi. Hariya bakunze kugera ibitego cyane. Byose byose. Ese hano biri gupfira he ubundi ari inyuma? Yabagendaga. Reba ukuntu aba atanze baro mba umuginga. Bari bapapye, batsinze. Ese Kamenje bimeze bite? Amaheza nawe wagira ngo yayibonye. Reka, reka, imuguye ahangaha. Bamusunitse. Ndagije uburyo adegajamo. Arawugeza hehe se? Ndagije yarashaje. Abadefanseri bafite icyo kibazo hariya. Harya ubundi uwari wagize defense hari ejo bundi yari? Ni gahungu na ntuzo narafashe. Narafashe, ni gahunda, narafashe. Ariko bapapye, bagize ubwoba. Hariya dosiye yarabariye ikindi. Noneho bucura yatuje. Mva amagambo aba afite, ariko kandi umushyizemo ubu ntiyabishobora. Mana yanjye. Bagize ubwoba kandi. Se hari ahantu harimo ndera? Se hari ahantu hari mu nda abakinnyi baruzuye cyane, buzuye. Kamahinja, Kamahinja rwose urakina ububwa gusa. Kiryamisha ntabwo kigeze hasi. Ntayo, ni umuzamu wifata. Nabibonye, dushoboye gutsindwa ibitego. Uriya mugabo se harya ni veterineri? Ni veterineri. Ariko gikabyo ikibaga aba yaraguze wajyana icy'intambara. Ndeba ikipe twishimiye. Dore akamahinja arasesera aho kugira ngo amene ikibuga batange baro. Aha yagiye hariya. Bagize ubwoba, batinye. Ana yanjye. Matete ndagaswe n'ufata baraka yigumana tu. Erega buri munsi ntabwo ariko umukinnyi abyukira forme. Isi uragira job batara gutsinda. Ndangira mu gitondo nizinda. Wabwe se fisa akagutwara. Ahagana he yagiye gukora? Ari uri ari no kurisa se n'ubu. Nyine uko umbwiye. Abatoza banze kumva. Ejo bagiye gusifura abakuru. Oya, bino bintu uretse igihe cyose iyo mubwiza ukuri muraswara, iyo mubwiza ukuri muraswara, ni nawe wavangiye. Match bahuje umufana. Kuraho. Yanze gusimba nyina bagenzi babo yaragakoze. Bose sha baguhindire ni benshi bankuriyemo n'ubusa. Bagukuremo ubusa, uturamo gukora bari kugera ku kigo. Akabandaraga nta gahunda ufite yo gukora. Jori. Ni ikosa aramugubanya bate kabi. Garuka gutya do. Wajya wundi. Atetse umutwe w'uko. Ajya wundi. Uragenda ujya. Garuka do. Muvanemo, muvanemo. Ingana na mire. Kabebe kubita ball. Twagera mu shyiramo shyiramo shyiramo. Kabengera uko mwirukanka. Abanyuna ni umuswa. Kabengera abantu mujya mwirukankiramo. Shyira ahubwo barayicyatse kiranamwirukankana. Komeza twagira, komeza. Akaguma mu izamu. Yaba awugaruje akaboko gutya bagita bamusifura, yaba awugaruje akaboko bari kumusifura, aho kuba yaragashinze ukamugwaho. Genda ariko, genda ariko. Yarakarageze he? Drone. Dore game y'ishyaka, dore game y'ishyaka. Ririya ni ishyaka rugangegetse, ririya ni ishyaka. Arashaka tatu. Cyaha inama. Afana igitego cyabuze, igitego cyabuze afana. Uri kwibeshya. Batekereje gutsinda ntabwo cyaboneka. Reba uriya ndagasa. Ese wagongo wa mugani. Mbonaga nta match. Eh eh. Wewe wagiye kwa Kabona tekinike akoresha. Ngo bigenze bite? Urwo rubitiro yajyanye. Urwo rubitiro rwo ku ruhande yajyanye. Kandi ari wawe unazemo. Reba ariko kugira ngo baro reba ibintu baba bikoreye. Imeze neza. Buriya ni umugore. Ntabwo nibagiwe n'umubare w'ibanga ntabwo. Muhunge muhunge muri kuri poto mwa bashaka kudutsindisha igitego. Bare kuri poto, muri kuri poto. Iyi ni koroneri rero. Iyi ni koroneri rero. Iyi ni koroneri rero. Ariko iyi koroneri barayireba. Kubita baraka. Umwana iyo yibeshye akarangara agacupa cyane. Icyo ngiyemo neza. Yari yagaramye. Zamu yagaramye yari yaguteye nabi. Yayikoze. Ashobora kugama yakobara. Ubundi usi yashyira ku gatuza umuntu agatuza akaringanira n'ukuguru wowe wamusaba kandi abakumenya. Iriya atake nta muntu uriyo rugira. Nta muntu uhagaze muri atake. None kayakuyemo yagezemo ni. Umva iyo asa naho wihorera wari urimo neza. Kandi wowe unaremeye ntabwo yari kuwufata iyo atawukubita. Cyane asa Yaba adahagaze aha ngaha. reba dore. Karabaye karabaye karabaye. Ndetse akarajya gufasha ari inyuma y'izamu. Ese ntabwo ubonye ko ari ikosa wowe ntabwo ureba. Cyangwa nyoko. Ubundi umupira naje kureba ugomba gutsinda. Kimwe ngomba gutereka amagorazo. Aho uriya w'amodeli yizeye hano. Asa n'ubundi ko nta muntu wamucomekera. Oya oya. Yari umunyemaso ntabwo yabonye. Gataraza kubona igitego nyamara. Gataraza kubona igitego. Buriya cyane n'amacyanga gushyira bureke. Iyi ahise asohotse mbere. Yasohotse mbere. Bamurenze nta kundi byari kugenda. We yasohotse mbere yuko baro iza yihuse mu gusohoka. Yaba yitonzeho gato. Mugabo wabonye intsinzi y'u Rwanda. Baturajyanye se mu bwonko, ubundi yakukunda. Ni umukinnyi wo hejuru. Wajya kubona gutsinda igitego. Iyi match ntabwo isengeye, match buriya yongera irapfuye, baro iramenetse. Ibyo ni bwoko ki? Match ya Nyakanda na Kingondo izarangira byagenze bite? Kandi umunota wari ukibura, hari ukibura iminota. Yagezemo yishima gute ko ntayishimiye umupira? Nawe urabyumva, aba yitera hejuru. Ngeze kari hanze nyine gatanu umunota isimbuka uvuga ko umupira urangiye. Igitego kimwe. Kugira ngo ubusitani buzaza. Ari ubusitani, ababwira ngo tugende tujya kukiganza. Bazabikomeza bakomeza. Kuko igitego cyageze, kuko igitego cyageze mu izamu. Kuko igitego cyageze mu izamu. Basifure kirangiye twitaye. Ndetse bagiye kujya. Agiye ko Nyakabanda igiye kumara na cyagiye ikina na kimwe ngo ubundi mu misozi ya Uno mukino bazawusubiramo bwa kane. Ubwo ko Nyakabanda yakina na kimwe ngo Uno mukino bazawusubiramo bwa gatatu.